TikTok n'abandi sano igitekerezo cyaje gute aba bantu bahitamo byagenze gute
nkuko nabivuze message ari kuvuga urukundo rw'Imana so urukundo rw'Imana ntabwo ruturanya so buri wese yemerewe kuririmba urukundo rw'Imana ntabwo buri wese afite uburenganzira bwo kuririmba so rero barabuse n'inshuti zanjye idea yaravuga ko nta n'impamvu kuko natekerezaga video just about okay reka nshaka aba bantu ahubwo bavuga urukundo rw'Imana bo bajye babivuga ko the love of God is too much, the favor of God is too much so nibwo nahamagaraga nkamagara Jokes nkamagara Neringabo bari abantu bose barabahamagaye yeah nabashuti banjye narabandikiraga hari nabo nahamagaraga mbwira ati okay indirimbo ntarayisohora nkivana muri kiri na draft so nkaboherereza nkabwira ati please nkorera akantu gatoya nkorera akantu gatoya so bakajya banyoherereza video ndagenda ndeba producer wanjye wa video Aladdin turabihuza nyine biba biriya hanyuma nta video iri inyuma y'iyi ntabwo ndafata decision yo kuri icyo kintu ariko amahirwe menshi nuko nshobora kudakora video kuko iyi ngiyi rwose yakunyuze ariko management y'abahanzi bari danje uranyumvira natwe twe dutegereje iki video cyiza kabisa abantu bateguye none ariko turi mu gihe cya covid ntabwo ari lockdown turi mu gihe cya covid nubwo ari ibintu bigikunda ariko guhuza abantu benshi ntabwo ari byiza nanone yeah gusa ariko hari indi muri studio nayo ivayivinga nk'iyi niyo ndi gutekereza ahubwo video bigasohokera rimwe because ujye bizasohokera rimwe video na audio bizasohokera rimwe abo bantu uzakoreshamo abantu benshi ntabwo ndabimenya ndashaka kubanza kureba ukuntu bimeze nimba ari ukwaka n'imushya na za kandi nimba arimo kugabanya abantu ndacyari uzabanza upimisha abantu bose bazakora muri icyo cya mbere ubundi uba ufite sanitayiza buri wese aza aza tumwoza banatahe kabisa mbere ya saa kumi n'ebyiri cyangwa saa moya cyane rwose tukiri kuri iyi ndirimbo n'ubundi yitwa tomaci urukundo rw'imana hari igihe buri munsi nyine tubona urukundo rw'imana ariko hari n'igihe urubona bitewe n'icyari cyakubaye nta gihe nyine tugarutse muri ya kesi ya wagezemo nyuma ubungubu ntaho bihuriye n'iyi ndirimbo mu by'ukuri pe burya ndi umuntu umeze gutya ntabwo bihuriye na biriya nagiye nshamo iyi ngiyi I was just kuvuga urukundo rw'imana ubuzi cy'imana gikunda just your favor y'imana ubutoni bw'imana ubuntu bw'imana ku buzima bwacu just indirimbo just ya biyanse yo kwishimira urukundo rw'imana so of course na biriya of course warakoze mana ejo ndabonye interview yawe ahantu mu gitangazamakuru avuga ati ye umuntu umbeshya ariyo arambeshye n'amaze sano ariko ubundi nyirabyo reka ubundi tubi ubu Kadete amaze iminsi yibarutse muheruka kuvugana ese umwana uzi amazina bimeze gute ubusano rwose wenda update wa abanyarwanda bari live bari kudukurikira miliyoni zingahe zizi ko sano na Kadete bari bafitanye relation ubu no munsi bakaba batari kumwe ariko Kadete yarabyaye amakuru yari yakubwiye ese wari wumvise umeze utumenye ko umwana yavutse atari uwawe kandi mugifitanye isezerano ngira ngo ntabwo mwari mwa divorce ntabwo birarangira ni isezerano wenda ryanditse ariko isezerano ry'umutima ryo yarangiye umutima warawubwiye umutima warangiye nyine byarangiye ngira ngo nawe mpamvu nafashe n'iyo sosiyete kujya gufata iruhande wenda ariko nabyumvise nk'uko abandi bose babyumvise ku mbuga ndabibona nyine ndavuga tuke se wabikoraho iki nyine n'uburenganzira bwe nyine gusa nyine nk'uko mwarimu bivuze ariko urabanza ukareka isezerano rimwe rikarangira mbere ukabona gufata iri sezerano ariko cyane nabwiraga byose ni uburenganzira bw'umuntu mbonye umutima wanjye ntacyo na gito ntacyo gusa naribaza ngo se uyu muntu menya aribuka ko bitararangira tugiye mu mategeko ni evidensi yanjye ariko mbonaga gukomeza ibintu byinshi so nuko nk'uko nyine ntabwo tujye tuvugana umwana ntabwo bizi ntabwo turi bizi nayo uko mwabibonye niko nanjye nabibonye ubu natangira gupostinga akabebe kuri Instagram ngira ngo wenda social media ze urazibona ejo bundi agapeti karasetse kameze neza sinzi niba ari n'agakobwa ntabwo nabikurikira neza ariko aragapostinze sano ugahita ubona ebana timeline yawe isuka abonaho uzashyiraho congratulations cyangwa cute baby uzashyiraho message yawe ihagaze gute bimeze iteme
cyambere cyo nuko n'imbuga ze nako ntago ntago ntizikurikirana wara mu following ahubwo menye ari mu following cyane kambura cyane njewe nimero ze nako yakoreshaga mbere zose yazifite ndazifite byose ariko ntago sinzi nimba ibyo gikoresha uko ntago ukibona na status nabyo mbona nyine so save ari ku ubwo se wasagerageje ukamu texting ari ukareba koko koko kana yiso ubu kugeza ubu ibyo bintu warabiriye koko biri mu maboko yawe niyo mpamvu ugifite freshers ingana gutyo warabyakiriye uravuga ngo isano ibi bintu byose ni ukuri mwa siyo mpamvu uyu munsi ufite freshers ingana gutyo uracyagenda muri rwa rumodoka rwiza n'ibibanza ngo ubwire abanyarwanda true story bamenye neza koko sano ibi bintu warabiriye ibyo bibanza wenda bavuga sinzi umubare niyumva n'ibibanza sano ibyo bintu byabayeho warabiriye actually nibyo ndakunda gusubiza abantu iyo babimbajije gutyo umuntu wese ashobora kuvuga ikintu ushobora kuvuga ngo iyi mikorofone niyanjye n'ibyo wayiguriye BTN ariko se evidence iri ko nayiguriye BTN so rero kuvuga buri wese ashobora kuvuga azi kuvuga cyane cyane ko buri wese azi kuvuga ashobora kwitirirwa kuvuga ibintu ashaka ariko burya habaho ikintu cyitwa ibimenyetso niyo mpamvu nkunda buriya sinanimenyereye ibintu by'inkiko ariko nageze ndabimenyera ndanabikunda mbona ko ni ibintu bitajyana n'amarangamutima ni ibimenyetso apana amarangamutima so nimba ukavuga ko nimba avuga ko ngo ibyo byose narabiriye koko nimba ariko yavuze so agomba kugaragaza proof ibyerekana ntabwo ndi gusakuza n'iki kuko buri wese nkuko nabwiye ashobora kuvuga ibyo ashaka ariko proof first igaragaza koko nimba koko ibyo biganza nabonye yaraposinze ibintu impapuro by'impapuro ngaho ngo nibyo bibanza ariko n'ubu ngubu usubiye ku mbuga nta matariki bifite so ni ibintu biriya just bashatse creatinga kugira ngo ni nka mekanisme de defense bitewe n'ukuntu nari maze kumenya ibintu byinshi kuri we so bimubajije kugira ngo asubize we ajya kuri social media kujya kugira gute donc ajya gusubiza social media ariko ubona ari iki cyabiteye sano urumva hari ukuntu wenda wamubajije ibyo bintu ese kuki wambeshye ko ababyeyi bapfuye kandi wenda bahari kuki wambeshye amazina ugasanga sana afite tatu by the way afite tatu wananditse wera witwa wera bari mu ibintu madame azabe kubera kiyo tatu ntabwo izango iyi tatu ni mama yake kabisa barayikavaringa ariko uzayikavaringa ni ukubiteye ikirabo ni iki kintu anyway sano wenda hari igihe umukobwa ashobora kugukunda akaba wenda yakwira gikumi ukajya utwara ivatiri ariko inakwanditseho akavuga ati sheri wenda naramwizeye sano ibyo bintu wenda nibyaba byarabaye nawe ukaba uri kwidefanda oya ntago ari byo ntago ari byo rwose ntago ari byo byarabaye nk'ubwe ngo yarayinguriye nabikubwira naratinye ndetse kubivuga ariko ni ibyaha byo gushaka gusebanya just gushaka kwica kariya y'umuntu ariko muri make rwose wapfu kuko nimba ari nabyo koko byari kuba byaragaragaye muri processes y'urukiko ariko ntabyo ni ya mekanisme de defense kumva ko no uyu muntu n'iki n'iki arageze gute reka nzi umwanya imiti musebye muri ubu buryo ariko nta modoka nariye nta kibanza nariye so abantu bamaze amatsiko ariko ngewe ndacyafite andi urumva papa bebi cyangwa se umusimbura wawe niko nabyita waba umukeka cyangwa uranamuzi uko numvishe mu mbuga numvishe ngo ni umunyamakuru mugenzi wanyu kuko nyine numva ngo ni umunyamakuru ariko simuzi akaba ari mu Rwanda ntabwo mbizi donc nta makuru mbifite uko mwabyumvishe niko nabyumvishe so that is it gusa nyine ariko mwese ko nabonye iwe yipresanse ku mbuga nyine ati ifotora atwite n'umwana so nibyo nyine nibyo nabibonye nyine umubeba baravutse ariko uzandike ukagomeza kongisi ni fair play biriya cyandikaho congratulations didi karangira bakabona ko ubwo uri n'umupapa nyine umeze neza yabikora kuko ngo ari umupapa niba bita murimo ntabwo oya tugezeho duhurira tukabasha kuvugana nabibuke kongaratire kuko umwana uko yaza kose umwana ni umugisha cyakubwira ariko ni uko utarabyara ntabwo wabimenya ariko umwana ni umugisha sano ni iki kintu Kadete uyu munsi yakora kugira ngo umubabarire agaruke mu buzima bwawe
byararangiye kabisa nta nta ntabwo bishoboka byararangiye kabisa aho no gifite feelings wa mugabo uko bona ibintu ibintu by'urukundo iyo rwigeze kubaho ntabwo I have to work hard. Kabisa reka ushimire isano ndizera ko indirimbo nshyashya ukishyira hanze ebantu zayitutubwira kabisa of course kandi keep working hard ubundi usengere n'abandi bantu bameze nka bablaze bakomeze bakizwe umwami yesu abasange je n'umuryango wanjye twakishije je na famiye uvuze ngo abantu bameze nka blaze komeze ubasengere Alright, ni Blaze Jacobin ndetse na DJ Colombe turi muri the play. Twe turi kumwe na Sano cyangwa se Sano Beat. Angaha ushaka kurakarimbo ke too much wajya kuri Sano TV. Yes, Sano TV ukakareba kitwa too much ukayitanye no show na comments. Ariko